mwiriweho neza aho muherereye hose famiri ni izere ko mumeze neza nange ndakomeye ndashima imana uyu munsi rero ngiye kubereka ese nayahe mazi tugomba kunywa umunsi amazi rero tugomba kunywa ubundi icupa rimwe riringana n'ikirahure kimwe kinini ubusanzwe nk'uko ubushakashatsi bukunda kubivuga umuntu nibura igitsina gore ukwiye kunywa amazi angana nibura n'amacupa umunani cyangwa se ibirahure umunani by'amazi uri umugabo nibura ibirahure icyenda kuri cumi na bitatu iya nibyo ugomba gukoresha so uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mvuge ese mu by'ukuri aya mazi yabasha kugabanya ibiro ku muntu wifuza kugabanya ibiro vuba kuko abenshi bumva yuko unyweye amazi ni ni kimwe cyagufasha gusukura mu nda kuvanamo umwanda wose ariko se mu by'ukuri dufasha aya mazi tukongeramo ibindi bifite ubushobozi bwinshi cyane mu kugabanya ibiro bigenda gute uku rero ni njye mbigenza akenshi iyo ndi gushaka ku kugabanya ibiro vuba vuba nkoresha amazi nk'uko muyabona amacupa umunani ijali rero niyo nkoresha nsukamo aya mazi mubona ngaha ubundi rero mubimfasha cyane aya mazi kuyanywa yonyine ntago biba byoroshye akenshi nshyiramo fuleva y'indimu buri kintu cyose nshyiramo ni ikintu kimfasha mu kugabanya ibiro vuba cyane kuko bifite bigize ni bimwe mu bibasha gufasha kugabanya ibiro murabona ko mfite indimu ndaza gukoreshamo indimu ebyiri ndetse nkoreshemo tangawuzi tangawuzi ni nziza cyane mu bituma ugabanya ibiro vuba vuba ikindi ndaza kwifashisha cyukamba cyangwa sinzi uko bayita mu kinyarwanda murayibona iri oruganike niyo ndaza kwifashisha imwe yose uduce tunywa n'ahutungutu ukaduterera muri ya jali yawe wateguye uraza gukoreramo iyo juisi igufasha kugabanya ibiro iyindi ndimu ya kabiri nayo tukabigenza desenti oke so indimu zose ebyiri zigiyemo ya iyajinja yacu nayo ndayikatamo uduce duce ugereramo ya cyo nayo maje kuyoza nayo ukayikatamo uduce duce ndarindira nibura mbere yuko mfata ikinyobwa kimwe ndarindira nibura iminota mirongo ine n'itanu so making ashobora yuko hari birimo birivanga neza z'ubwo ndabasha kunywa ikirahure cya mbere ikindi navuga kuri iyi videwo niba ushaka gufata iyi regime yo gukora aya mazi ndetse avanze n'ibindi biti washyizemo byose ni byiza nibura gufata igikombe kimwe cyangwa se ikirahure kimwe iminota mirongo itatu iya mbere utari wafata ibiryo twavuga burekifasti cyangwa se ranshi cyangwa se dina so nibura ugafata taransiminite ava yuko unywa urya ibiryo byawe yaso muri makeya nibyo ngibyo nashatse kugira ngo mbere ku uyu munsi nizere yuko hari uwo birafasha kandi uzabona impinduka nukora ibingibi buri munsi buri munsi ntiwibagirwe gukora siporo kuko nayo ni kimwe mu by'ingenzi twavuga bifasha mu kugabanya ibiro iminota nibura mirongo ine n'itanu ku munsi yo gukora siporo ukanywa n'iki kinyobwa cyawe mu minsi mirongo itatu wabikoze nk'ukunguku nabiberetse uzasanga ugabanyije ibiro byinshi cyane utatekerezaga gire ibihe byiza aho muri hose naho ubutaha imana ibarinde cyane ndabakunda babayi